ikaze nano ni muri Prime 10 nk'ibisanzwe wa kane tuba turi muri segment yitwa uko tubayeho. Aha turi ni mu gakinjiro ka Gisozi hamwe mu hakorerwa isanduku zishyingurwamo abamaze kwitaba Imana. Twaje kugira ngo tuganire n'abantu bazikora batubwire se ubundi babayeho bate, ese aka kazi karabatunze se ubundi baragakunda, ni kazi ki kugira ngo nawe ubashe gusobanukirwa umenye uko aba bantu babayeho. Wiriwe neza? Amakuru yawe? Neza, neza. Watangira wibwira wenda bakurikiye Prime 10 muri aka kanya? Nitwa Gasarabu Shabani, nkaba ndi umubaji ukorera mu gakinjiro ka Gisozi. Hanyuma turi muri segment yitwa uko tubayeho, ngira ngo abakurikiye Prime 10 cyangwa se n'abakunzi bandi ba TV 10 bagenda bibaza, ese ba bantu tubona bakuri izi sanduku babayeho bate, n'akazi kabatunze, n'akazi bakuramo amafaranga angana iki, ku buryo wenda ababeshejeho n'iki bamaze kugeraho kugeza kuri zino saha babikuye muri kano kazi, wenda wabamara amatsiko ukababwira icyo umaze kugeraho? Aka kazi ni akazi nk'akandi, kuko ni akazi k'ububaji. Umubaji rero igihe cyose umuzaniye icyo abaza arakibaza nta kibazo. Kimwe rero n'ibi ngibi twahisemo gukora serekere, kuko n'ubundi zikenerwa mu bantu, ni ngombwa ko zigomba gukibaho. Igihe kimwe bajyaga baza bakazitubaza ati muyidukorere, baduha komande ugasanga bayidukora mubi, baguhagaze hejuru ugasanga kwicira umwanya, duhitamo kuzikora bakaza basanga zose. Hanyuma ngira ngo hari abantu benshi batinya kugera ahantu nka hano, wakumva yuko kugera ahantu hari cercle cyangwa se hari isanduku zishyingurwamo abantu biteye ubwoba, ntabwo mujye muhura n'ikibazo nk'icyo, wenda wagera hanze ugasanga abantu baragutinya kuko ukora akazi nka kano? Kikikikiri nta kintu mbizi, kuko nta muntu umwe wari wabimbaza, nta n'umwe. Nta kazi gasanzwe, ninjiye mu kazi nambara isarubeti ngakora, natanga umuntu kuvuye ku kazi nta kibazo. Hanyuma tuzi yuko mu kandi kazi hari igihe kigera ugasanga wenda amafaranga yarabuze cyangwa se n'icyashara cyarabuze, ngira ngo hari n'amezi agera mu byanze bikunze umubare w'abantu bazaga kugura isanduku hano bakaba bakeye, nta kuntu umwe bibabaza nk'umucuruzi uri gucuruza ngo yumve hapfa abantu benshi wenda se bakaza kugura cyangwa akumva nyine business ye ntabwo iri kugenda neza. Ibi ngibi ntabwo bijya bibaho, kuko umuntu nta cyashara kijya kiva ngo ni icyashara, reka da, aka ni akazi gasanzwe. Gukora isanduku ni akazi gasanzwe, nta cyashara, nta munsi wavuga ngo habe icyashara, cyangwa uyikeneye araza akayifata. Waba utayikeneye ugakora ibindi, wabonye ko ducuruza inzugi, ducuruza ibitanda, ducuruza ameza, ibyo ni by'ubundi nibyo dushyiramo imbaraga. Isanduku ni uko tuyishyiraho kubakwa ari exposi kugira ngo uyikeneye azayibone gusa nta kindi. Hanyuma abantu bakorera hano ubundi hanze cyangwa se n'ahandi hantu bagira ibicuruzwa, hari igihe nanone wa mwanya kigera ugasanga ni mu mezi bari gutanga nka promosiyo, kumva wenda wagiye kugura niba ari ibyo rimwe wakaguye yende, cyangwa se wagiye kugura abonement y'amasheni ya televiziyo bakakongeza wenda bakaguhera amafaranga make, hakabaho promosiyo runaka. Mu bicuruzwa mugira hano, yaba ari izi sanduku, yaba ari izo nzugi n'ibindi mukorera hano, hari igihe mujya mutanga izo promosiyo cyangwa mwebwe ntabwo ni ibintu bihoraho ko ari icyo aguze icyo utwara nta promosiyo mujya mutanga? Ibingibi nta promosiyo zijya zibaho, kuko umuntu uwagize ibyago aba ari umwe, wapfuye aba ari umwe. Isanduku aba akenewe ni imwe, aho ukenera poromosiyo kereka iyo uvuga ngo ni ibindi bintu bindi bicuruzwa. Ibi rero bitandukanye n'ubundi bucuruzi busanzwe. Iyi ni isanduku imwe y'umuntu wagize ibyago, wapfuye, wapfushije cyangwa wapfuye, yenda cyakora yenda icyo ushatse kuvuga ngo cya poromosiyo. Hano tugira ibintu hano byo gufasha abakene baba badafite nk'ubushobozi bwo kuba bakwishyura isanduku. Aho tugira isanduku zimwe tujya duha umukene wa nyuma, kuko hari nk'igihe nk'akarere bakaba katuye nk'umuntu wapfuye batazi n'iyo bava n'iyo bajya, iyo baje hano turazigira tubaha rwose bakazigenda bakishyingurira ku buntu nta kibazo, ntazo tubishyura twebwe, ibyo biro turabigira. Hanyuma nagiye mbona zitandukanye, nagiye mbona hari zifite amabara yera, hari ukuntu zikoze mu buryo butandukanye, ntekereza yuko n'ibiciro byazo biba bitandukanye, harimo ibyiciro mu masanduku aba ari hano. Ibyiciro bigenda gute? Utubwire wenda uti turi kubona zisa zitya, ziba ziri mu mafaranga hagati y'aya n'aya, ugende utubwire ibyiciro biri hano by'amasanduku mugurisha. Hari ibyiciro biri
twavuga biri high class biri hejuru gatoya ahubwo ngiye iyo tukurisha 300 300 ibyo niza abantu umva biyubashye akaba n'izindi tugurisha ijana akaba n'izindi tugurisha 50 akaba na za zindi tujya duha abatishoboye nyine baje batugana arizo zizi ngizi bamwe nka polisi bayatoye mu muhanda ni nk'izigize tujya tuba akaba n'izindi zizigura makeya uretse guhera ku 10,000 kuzamuka nta kibazo zisanzwe kurayibona urakoze cyane urakoze wakoze nawe tugiye kuganira nanone kandi n'umwe mu bari hano n'umwe mu babaza izi sanduku atubwire ese aka kazi kamubeshejeho gute abayeho ate akamaze kumugeza ku biki kuva yatangira kugakora nyiriwe neza kapiteni twa Erive aka kazi benshi bazi ko ari akazi ngo tugakora ngo ari ubugome ariko aka kazi ni ubutabazi nk'ubundi kuko nawe wagize ibyago ugapfusha nk'umuntu wawe akaza agasanga kidahari nka gutya n'ihandi n'ubundi yaza agatanga komande bakamukorera ariko nk'iyaje biramworohera no kwa muganga urabizi muri moruge kugira ngo ukuremo umuntu ugomba gutanga amafaranga rero yuje iyo urengeje nk'amasaha n'ihandi bajya bakaguca andi mafaranga ariko yuje ugahita ugisanga hano kumvikana n'umuntu ugahita ukijyana bikorohereza kurenza uko waza ugatanga komande umuntu wakaguma muri moruge atindamo kuba watangira gukora aka kazi hashize igihe kingana iki ukarimo kandi kamaze kukugeza kuki ku bwawe n'ibiki umaze kugeraho ubikesha kano kazi okay kano kazi kuva mpagezemo mazemo imyaka 8 icyo kangejejeho nubatsemo inzu y'ibyumba 3 na salo hano haruguru beretwari nyetu rero kandi ngiye nashatsemo n'umudamu nubwo tutarasizana ariko tubirimo harabura iminsi mike twabikora nabyo rero urumva ko ntabwo ari akazi gasuzuguritse nk'uko abantu baza bavuga ngo ni ak'ubugome kandi atari ubugome ni akazi k'ubutabazi mbanze nanabifurize ubukwe bwiza kuva ari na vuba urakoze cyane yego namwe ahandi nanone rero ndi kumwe n'umwe nanone mu bakora hano mubabaza amasanduka akoreshwa mu gushyingura abitabye imana aratubwira rero we uko abibona aka kazi uko kamutunze hanyuma nanone atunyuriremo ese iyo habaye ibiza bitandukanye biba bimeze bite ese iyo babuze abaza hano abo bagomba gutabara biba bimeze bite mwiriwe neza mwiriwe atangira yibwira abakurikiye prime 10 banyita Niyibiza Delite aba ndi umukozi umwe mu bakora hano tubaza amaserike tukanayacuruza aka kazi kakubeshejeho gute ukamaze nk'igihe kingana iki n'icyo umaze kugeraho bitewe na kano kazi si namazemo igihe kinini ariko igihe nyumazemo umuntu agira icyo akuramo kuko ubasha kugutunga ugatunga umuryango wawe ndetse ukishyura n'inzu utuyemo se mbonanye nta kibazo hanyuma duhe itandukanirizo riba riri hano ese hari igihe abantu baza kuguriza isanduku baba babaye benshi hari igihe baba bakeya itandukanirizo riba rimeze gute cyangwa se no kuri mwebwe muba mucuruza izi sanduku itandukanirizo riba rimeze gute munsi ku munsi nuko abantu hano hanze babyita ko twebwe dukora hano bumva ko imitima yacu tuba twifuza ko abantu bagira ibyago ariko siko bimeze ko natwe turi abantu kandi natwe tugira ibyago mu miryango yacu gusa twarebye ikintu wenda nk'abakurambere bacu babanje gukora uyu murimo barebye ikintu mu buzima bw'abantu bakenera cyane bahitamo gukora uyu mwuga natwe tuza tuwisangamo gusa tubikora mu buryo bw'ubutabazi ariko ugatabara umuntu nawe akaguha icyo ukeneye ariko mu buryo bwa buri munsi umunsi ku munsi ntabwo abo dutabara umubare uba ungana uyu munsi bashobora kuza ari benshi ejo bakaza ari bake kimwe yuko hari n'ubwo bwira nta muntu ugeze hano icyo gihe izo twakoze nk'izi ngizi tuzishyiraho tugataha nijoro tugakora izindi tugategereza abo tuzatabara ko baza ubwo buzima tubamo hano
iyo byagenze gutyo hakaba nta bantu baje mu kamari yo minsi ngahe se wenda kuko byanze bikunze hari nk'igihe iminsi ishira ari nk'itatine nta bo mutabara baje cyangwa se nk'ibiri ntabwo iminsi itatishira iyo wacemo n'umunsi umwe nabyo kandi ntibikunda kubaho rimwe na rimwe iyo uwo munsi uciyeho ntabwo muba mwumva hari nk'ukuntu nk'umushoramari cyangwa se nk'undi mucuruzi wese hari ukuntu yumva yuko iyo atacuruje umunsi wagenze nabi mugira icyo kintu cyangwa se muba mwumva ntacyo bitwaye mukumva yuko byanze bikunze nubwo ntawaguze ni byiza nanone kuba ntawagize ibyago ntabwo bitubabaza urataha ukaryayo wizigamye kuko none ntabwo wavuga ngo birakubabaje kuko ntabwo uvuga ngo runaka wampa akagira ibyago kuko ashobora kugira ibyago n'ubundi ntagurire hano akagurira n'ahandi kuko ntabwo ari twe dukora ano maserekeye hano muri iki gihugu ashobora no kugurira ahandi ubwo niyo mpamvu wihanganira ugataha ugakoresha ku mafaranga wizigamye hanyuma ariko nanone ntekereza yuko atari n'ibi byonyine mukora kuko nagiye mbona n'ibindi mukora nibaza yuko iyo dukoramo ibikorwa byinshi cyane hari aya maserikeyi hari ibitanda dukoramo ibintu byinshi hano haba harimo abanyabukorikori benshi niyo waza ushaka akabati runaka turakagukorera igitanda runaka tukagikorera ni ibintu byinshi dukora ariko akenshi tukibanda ku byo tubona bikenewe cyane murakoze cyane namwe murakoze aha rero twari turi ni hamwe muho bakorera amasanduku benshi baza kugura iyo bafite abantu bitabye imana kugira ngo babashyinguremo mwabyiboneye rero abayakora bababwiye uko babayeho bababwiye byinshi bamaze kugeraho bitewe na kano kazi nubwo benshi batekereza yuko ari akazi bakora badafite umutima wa kimuntu ariko bababwiye yuko nabo babitekereza nk'ubutabazi kandi batekereza yuko nabo imiryango yabo ishobora kuba yagira ibyago bityo ntabwo baba bifuza yuko byabaho ariko byanze bikunze ubutabazi nk'ubu buba bukenewe ni nayo mpamvu babikora ngaho rero nguko yari muko tubayeho nk'ibisanzwe rero ni buri wa kane naho ubutaha ku cyumweru gitaha ciao ciao.